umuryango w'abayisilamu mu Rwanda wakiriye Korani yasobanuye mu Kinyarwanda ku nshuro ya kabiri n'umuryango nterankunga wa ADEF, ikaba igiye gukorwamo nyinshi zo guha abanyarwanda muri rusange. Mu ijambo ryo ruhagarariye abasemuye Korani mu Kinyarwanda ku nshuro ya kabiri, yagaragaje urugendo rutoroshye banyuzemo bayisobanura mu gihe cy'imyaka 5. Reka tumwumve abitubwire mu ncamake. Mfasha aka kanya kugira ngo ngire icyo mvuga ku murimo n'urugendo rutari ruto umurimo wo gusobanura Korani mu Kinyarwanda wanyuzemo n'uburyo byagenze. Ariko mbere y'uru rugendo habayeho initiative cyangwa se abantu ku giti cyabo kuba baratekereje gusobanura ibisobanuro bya Korani. Hari nk'abavandimwe basobanuye surati Maryam bayishyira mu rurimi rw'Ikinyarwanda, hari uwasobanuye surati Nur ayishyira mu Kinyarwanda. Birenga aho ngaho hari n'abagiye basobanura amajuzu cyangwa se bimwe mu bice biri muri Korani ntagatifu bagasobanura nk'ijuzu. Dufite nk'urugero nyakwigendera Sheikh Rwabakika Suleiman, nawe ari mu bantu bagize umusanzu ukomeye cyane muri iyo nzira. Dufite juzu amma yasobanuwe n'umuvandimwe Twagiramungu Mudathir n'abandi bagiye batandukanye ntarondora muri ako kanya. Nyuma yaho mu mwaka w'ibihumbi 2003 ushyira 2004 hari bamwe bicaye bashingiye ku bisobanuro by'umuvandimwe Munyaneza Hassan, Nyagasana amwongerere anongerere buri wese wagize uruhare mu kugeza ubutumwa bwa Korani ku banyarwanda. Umuvandimwe Munyaneza Hassan nawe ari mu bantu bagize uruhare rukomeye. Wenda niboneye na Korani yasobanuye kandi akoresha intoki adafite n'ibikoresho by'ikoranabuhanga nk'ibi, abasha kwisobanura yose. Ariko abavandimwe mu mwaka wa 2003 babona ko bidahagije, ushyira 2004 babona ko akeneye izindi mbaraga, akeneye ubundi bwunganizi bw'abavandimwe. Nicyo gihe habayeho komisiyo y'abantu bagera kuri 12 baricara barangajwe imbere na Sheikh Abdul Karim Harerimana, maze batangira uwo murimo wo kunganira Munyaneza Hassan no kugira ngo nabo bashyireho akabo. Bakoze uwo murimo guhera icyo gihe kugera mu mwaka wa 2011 ubwo hasohokaga ibyo nakita wenda nk'icapwa rya mbere rya Korani ntagatifu cyangwa se ibyo bita edition ya mbere. Iza ari nkeya nabwo ari igerageza kuko byagaragaraga ko nanone bigikeneye izindi mbaraga n'andi maboko. Mu mwaka wa 2013 umuryango w'abayisilamu mu Rwanda mu mpera za 2014 umuryango w'abayisilamu mu Rwanda ufatanyije n'umuterankunga wanateye inkunga iyo edition ya mbere ari wo umuryango nyafurika ushinzwe iterambere n'uburezi ADEF, Africa Development and Education Foundation, utekereza ko wakongera amaraso muri uyu murimo wo gusobanura Korani. Nicyo gihe rero batekereje abantu bagera kuri 12 nanone. Bamwe muri bo bari no mu itsinda rya mbere, nk'ubu twavuga nk'uwitwa Munyantwari Sudi, Alhaji Munyantwari Sudi, uwitwa Banzubaze Amani. Abo nabagarutse muri timu ya kabiri yarije kugira icyo yongera kuri uwo murimo. Niyo mpamvu rero ku itariki 24 z'ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2014 hongeye gusubukurwa icyo gisobanuro, uwo murimo wo gusobanura Korani. Niyo mpamvu nyuma yaho yo gushyiraho iryo tsinda ry'abasemuzi bakoze umurimo ukomeye wo gusemura Korani yose mu Kinyarwanda. Nyuma yaho rirangije uwo murimo mu mwaka wa 2011 hacapwa ibitabo bya mbere hagamijwe kubigeza ku bantu b'ingeri zitandukanye kugira ngo basome ibyo bisobanuro maze bazagaragaza ibitekerezo byabo ku haba hakenewe ubugororangingo cyangwa gukosorwa kugira ngo bizitabweho mu icapwa rya kabiri. Ubuyobozi bw'umuryango wa ADEF washyizeho iryo tsinda ririmo Sheikh Mushumba Yunusu, Kayihura Isa, Sidayigaya Musa, Twagiramungu Mudathir, Sheikh Bakera Ali, Sheikh Mukunzi Sudi, Bwana Fungaroho Isa, Kimana Sudi, Sheikh Uwamungu Idris, Haji Munyantwari Sudi, ndetse na Sheikh Barushimana Hussein na Banzubaze Amani. Iryo tsinda ryaje gutangira imirimo yaryo
rikorera mu isomero ryo mu kigo ndangamuco wa Kisilamu i Nyamirambo, rikaba ryarakoraga buri munsi nimugoroba, ndetse hakiyongeraho no gukora ku manywa mu minsi y'ikiruhuko. Uyu murimo guhera 2014 kugera ubu tuvugana muri 2020, murumva ko hatambutse imyaka igera kuri 6, biragaragara ko waba warafashe igihe kirekire cyarenze icyo aba bantu bari bamaze kwiha, ariko byatewe ahanini no kuba twaragiye duhagarara kubera impamvu zinyuranye, ndetse no kuba nyuma yo gusoza icyiciro cya mbere twarongeye gusubiramo inshuro zirenze imwe mu rwego rwo kunoza uyu murimo. Aha kandi hiyongeraho no kuba nyuma yaho igitabo cyarahawe abantu batandukanye b'ingeri zitandukanye barenga 75, ndumva bakaba mu ijana, kugira ngo nabo batange umusanzu wabo hagamijwe kurushaho gutunganya iki gikorwa. Iby'ingenzi ibi bisobanuro bikosoye ubu dufite uyu munsi aho bitandukaniye n'ibyabanje, nuko dufite zimwe mu ngero z'imirongo ya Quran usanga yari ikeneye ubwunganizi no kongerwamo ubundi buhanga kugira ngo ibisobanuro bize bimeze neza. Dutanze urugero, hari nkaho mu bisobanuro byabanje surati Maida basobanuriye umurongo wayo ubwo Gahini yicaga umuvandimwe we Abel cyangwa Habil, hanyuma bo basobanura bavuga ngo ayiwe ese naniwe kumera nk'iki kiyoni ngo bishire ubwambure bw'umuvandimwe wanjye. Guhishura ubwambure, ibyo byose bageragezaga gusobanura icyarabu kivuga ngo fa uwari sawata akhi, mpishire ubwambure bw'umuvandimwe wanjye. Ariko wareba ugasanga ubutumwa bwari muri uwo murongo ari nabwo twibanzeho mu itsinda rya kabiri, ni ukugaragaza ko guhishira ubwambure atari cyo kigamijwe, ahubwo ni ukubasha gushyingura, kugira ngo Habil abashe gushyingura umuvandimwe we Habil. Niyo mpamvu twawusobanuye turavuga tuti mbega ibyago, ubu koko naniwe kuba nk'iki kiyoni ngo nshyingure umuvandimwe wanjye. Nuko Habil cyangwa se ariwe Gahini, abandi niko bamwita, ababaye mu banyagihombo, mu bantu bicuza. Urundi rugero muri surati Al-Qari'ah mu mirongo yayo isoza, hari aho basobanuye fa ummuhu hawiya, bo baravuga ngo nyina azaba ari hawiya, nyina ukagira ni nyina biologique w'amaraso wabyaye uyu muntu wakoze ibikorwa bibi ku munsi w'imperuka. Twe tugeze kuri uwo murongo twaravuze tuti ubuturo bwe, umuntu w'inkozi z'ibibi, uwo umunzani w'ibikorwa byiza uzaba utaremereye urutwa n'ibibi, uwo nguwo ubuturo bwe buzaba ari mu muriro witwa hawiya. Nuko mu gisobanuro gishya twawusobanuye. Ahandi wenda ni mu bijyanye no kunoza imyandikire y'ururimi rw'ikinyarwanda, nka sura yitwa suratul Ra'd umurongo wayo wa 16, barawusobanuye baravuga ngo vuga ninde nyagasani w'ibirere n'isi, vuga ni Allah, vuga ese mwaba mwaragize abatari we abarinzi ntacyo bakwimarira ubwabo cyaba cyiza cyangwa kibi. Twebwe tuhageze twaravuze tuti murasanzwe mubizi ko mu rurimi rw'ikinyarwanda ntabwo bavuga ngo vuga najye kwa kanaka, ahubwo wongeraho akajambo uti. Ikindi twe twagaragaje n'ubwirwa n'indi, ubwirwa yari intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ariko ibi bisobanuro byacu bitari mu murongo wa Quran twabishyiraga mu dukubo. Niyo mpamvu twageze kuri uyu murongo turavuga tuti vuga yewe Muhammadi uti ninde nyagasani w'ibirere n'isi, vuga uti ni Allah, vuga uti none se kuki mwiciriraho abarinzi batari we batagira icyiza babamarira cyangwa ngo bagire ikibi bikiza. Nuko nguko rero ubwo nibwo bwunganizi ahanini twagiye twongera mu bisobanuro byari byatanzwe bya Quran. Zimwe mu nzitizi ni ukuba abagize itsinda atari ko kazi konyine twakoraga. Mwabyumvise ko twakoraga na nimugoroba, amasaha y'umugoroba abantu bavuye mu kazi, hari ubwo baba bananiwe ugasanga umurimo bari kurangiza ufashe undi munsi. Twakunze kugira iyo mbogamizi rero ko abantu twakoranaga babaga bafite indi mirimo barimo, rimwe na rimwe tukaba twanabura abantu bitewe n'uko akazi kandi kabatwaye. Icya kabiri, hari abo twabuze burundu kurinda turangiza umurimo bitewe n'uko
batashoboye gusozanya natwe. Icya gatatu ni ururimi rw'icyarabu ubwarwo rukize cyane, nko ku bantu bize iby'indimi barabizi. Kurushyira mu kinyarwanda ukigereranyije n'icyarabu kirakennye kuri amwe mu magambo, ndetse nk'abatubanjirije mu bakoze mu itsinda rya mbere wasangaga hari n'amagambo baburiye ikinyarwanda bakayerekera mu cyarabu. Nyuma yaho wenda nagaragaza bimwe mu bitabo twifashishije. Ni igitabo Al-Muyassar, Tafsir Al-Muyassar, cyateguwe n'itsinda ry'abamenyi, gisohorwa na Mujamma al-Malik Fahad. Ni ihuriro ricapa ibitabo cyane cyane bya Qur'ani mu gihugu cya Saudi Arabia. Hari ibitabo bya Mukhtasar Tafsir cya Ibn Kathir, hari Safwatu Tafasir cya Muhammad Ali Sabuni. Abo bose Imana ibahe abakiri bazima, Imana ibahembere uwo muhate, ndetse n'abamaze kutuvamo Nyagasani abagirira impuhwe aho baherereye. Hari The Noble Quran iri mu Cyongereza, yasobanuwe n'abadokiteri babiri. Hari Muhammad Taqiyuddin Al-Hilali na Dr. Muhsin Khan. Aba bakaba bari abarimu muri kaminuza ya Kisilamu i Madina mu gihugu cya Saudi Arabia. Hari na Le Noble Coran yasobanuwe mu rurimi rw'igifaransa. Ndetse uyu munsi mu isi y'ikoranabuhanga hari uburyo ubona ibitabo, ugera ku bitabo byose wifuza mu bumenyi wifuza, ibyo twita maktaba shamila, nayo twarayiyambaje, ibikubiyemo ibitabo bitandukanye byanditswe n'abamenyi batandukanye. Iyo nayo twarayiyambaje, tutirengagije imbuga nkoranyambaga z'abamenyi ba Kisilamu zitandukanye zunganiraga, twagarukagaho kugira ngo zidufashe kuba twasobanukirwa umurongo wa Qur'ani na mbere yuko tuwushyira mu Kinyarwanda. Uyu murimo rero birumvikana ko n'imbaraga nyinshi, n'ubwitange bw'abantu batandukanye. Niyo mpamvu mfasha aka kanya kugira ngo nshimire umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda n'ubuyobozi bw'umuryango w'abafatanyabikorwa Africa Development and Education Foundation ADEF, bakomeje kutuba hafi no kudushakira ibikoresho byari bikenewe muri uyu murimo. Sheikh Gahutu Abdul Karim, umuyobozi mukuru wa ADEF, avuga ko umuryango ayoboye umaze gusobanura ibitabo byinshi birenga 21, ariko igikorwa nyamukuru kikaba ari ugusemura Qur'ani mu Kinyarwanda, ikazafasha abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda batuye muri aka karere ruherereyemo. Ariko ashimira cyane akazi katoroshye kakozwe n'itsinda ry'abasemuzi. Murakoze. Mu by'ukuri Qur'ani mu Rwanda ihagaze neza, kubera ko abanyarwanda bakunda Qur'ani, bageze mu maboko cyane cyane bisobanuye nko mu Kinyarwanda. Izo twari twaramaze kubona, twari twarazisakaje hirya no hirya mu bantu batandukanye. Ni ukuvuga ko Qur'ani imeze neza, abantu benshi bamaze kumenya Qur'ani. Abayisilamu by'umwihariko bariga Qur'ani mu mashuri, mu misigiti, ahantu hirya hatandukanye, amatsinda y'abadamu, abayisilamu bashya. Qur'ani ihagaze neza, nubwo hagikenewe izindi mbaraga nyine kugira ngo ikomeze imenyekane, abanyarwanda bamenye Qur'ani n'ubutumwa bukubiye muri Qur'ani. Ntabwo Qur'ani uko waba umeze kose, urwego waba uriho rw'ubumenyi n'imyumvire, ntabwo ushobora kuyoba. Ahubwo Qur'ani tuyitezeho ko abenshi bazayoboka, nta nubwo ari abayisilamu gusa, n'abanyarwanda. Ni igitabo cy'Imana, ni igitabo cy'imigisha, ni igitabo kiyobora. Ntabwo ari igitabo wasoma ngo uhabuke, ahubwo kiguha ihumure, kirakuyobora, kikakwereka inzira nziza. Ko abasoma bose Qur'ani iyo basomye nta kindi bakuramo uretse kuyoboka, nta kindi. Kuyoboka, gukomera ku butumwa bw'Imana no kwemera ubutumwa bw'Imana. Uko ubumenyi bugenda burutanwa, byanze bikunze abantu bazakomeza gufata Qur'ani ku mwimerere wayo w'icyarabu, kandi hazakomeza kuboneka n'abandi batari benshi cyane, nk'uko abiga bakaminuza bari bakiteka ryose baziga nko muri Institut Islamique, abandi bagakomeza muri za kaminuza zitandukanye kugira ngo baminuze mu bumenyi n'ubuhanga bwa Qur'ani butandukanye. Ariko kuba isobanuwe mu Kinyarwanda ni amahirwe noneho menshi kuri ba bandi batazagira amahirwe yo kujya muri ayo mashuri y'idini cyangwa se izo za kaminuza, kandi ikaba yanditse mu rurimi rwayo.
nibutse mu rurimi rwabo, nibutse ko mu myaka yahise abanyarwanda baravuga ati ubutumwa bw'Uwisilamu ni ubutumwa bwiza, iyi Qur'ani yanyiza kuba ihari mu kinyarwanda. Ni ukuvuga ko Qur'ani nonaha isobanuwe mu kinyarwanda ni igisubizo ku bayisilamu, ni n'igisubizo ku banyarwanda bayibazaga kenshi. Byaratinze kuko aka kazi nka Qur'ani n'ubutumwa bukubiyemo ntabwo ari igitabo wasobanura mu munota umwe cyangwa se umwaka umwe cyangwa se imyaka ibiri. Mu by'ukuri hakoreshejwe kugenda buke kandi n'ubushishozi buhagije kugira ngo abantu batazagira aho bashobora kwibeshya cyangwa se kurengera ikinyuranye n'ikimana yashatse kugeza ku bantu mu butumwa bwayo. Ubutumwa ku bayisilamu bakiriye Qur'ani mu kinyarwanda, mvuge ngo Qur'ani ni igitabo cy'Imana, abayisilamu basanzwe babizi, bakomeze bashyireho imbaraga mu guharanira kumenya kuyisoma mu mwimerere wayo w'icyarabu, hanyuma bayifate no mu mutwe kuko bifite agaciro kabyo, hanyuma basobanukirwe noneho ibisobanuro bikubiye muri Qur'an, kuko impamvu ikomeye y'abantu kuba bafite Qur'an ni ugushyira mu bikorwa iby'Imana yategetse no kugenda ku murongo Imana yaberetse, kandi ibyo ntibyashoboka bayisoma batayumva. Bitegere rero ko Qur'an niza ku bwinshi, noneho bizara umwanya mwiza nanone wo gukomeza kubaha Imana, ko bazajya basoma Qur'an bakanayifata mu mutwe bakanayishyira no mu bikorwa mu buzima bwabo bwa buri munsi. Ubundi uko bimeze, Qur'an ni igomba kuba iri hejuru igihe cyose. Intambwe ya mbere ni ugukorana n'umuryango w'Isilamu mu Rwanda nk'umuryango uturangaje imbere kandi udufasha muri ibi bikorwa, kugira ngo harebwe uburyo Qur'an yaboneka ku bwinshi. Iyo nayo ubwayo ni intego kandi itoroshye, ko usanga ibitabo byinshi byandikwa ari ibitabo 1000, 2000, 3000, 4, ariko turifuza ko Qur'an zarenga ikagera no kuri miliyoni, kopi miliyoni, ku buryo umuyisilamu yifuza bitamugora kuyibona, ku buryo umunyarwanda wifuza kubona Qur'an bitamugora kuyibona. Iyo ubwayo ni intego ikomeye ishobora kudufata nk'igihe kugira ngo tugereho, ariko tuzifashisha imiryango yindi dukorana, ariko cyane cyane umuryango w'Isilamu mu Rwanda, ndetse n'abayisilamu ubwabo babigiramo uruhare. Bivuge umuyisilamu ushaka gutanga nk'isadaka ye ku babyeyi be, ku bana be, yitangira isadaka, nibwira ko nk'uwatanga isadaka kugira ngo Qur'an icapishwe ku bwinshi igere ahantu henshi hashoboka, ari isadaka nziza. Ariko mvuge ngo nyuma y'ubwanditsi igitabo kigomba gukurikiraho byanze bikunze birumvikana ni ibitabo birebana n'imvugo z'impamo z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko bifatwa nk'isoko rya kabiri nyuma ya Qur'an. Tugahera kuri biriya bitabo nyine bikomeye, Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim n'ibindi bitabo uko ari 6 bikubiyemo imvugo z'impamo z'intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibyo nabyo nibyo bindi bigomba guteraho. Ubu mwibanze hazaza 5,000, hanyuma nyuma yaho uko abantu bazabyakira haza 10,000, zizagenda ziyongera gutyo uko ibihe bizagenda bikurikirana. Mufti w'u Rwanda Sheikh Hitimana Salum yashimiye byimazeyo abasemuye Qur'an ndetse n'umuryango wa ADEF, agaragaza ko igitabo cya Qur'an gisobanuye mu Kinyarwanda kizafasha abayisilamu kubona ubumenyi bujyanye n'igitabo cyabo mu rurimi gakondo rwabo kandi mu buryo buboroheye. Uretse n'abayisilamu kandi, Mufti w'u Rwanda avuga ko iyi Qur'an izafasha abanyarwanda bifuza kumenya imyemerere y'abayisilamu no kurushaho gusobanukirwa n'ubuyisilamu.